isoko y'ubuzima bwacu iri muri wowe, nta mana nta buzima. Turagushimiye ko mu byaremwe byose nta na kimwe gifite ubuzima hatarimo Kristo. Ikidafite Kristo cyose nta buzima gifite, ariko turagushimiye ko wahisemo kutwiherezaho ubwawe, ukaduhereza ubuzima bwawe kugira ngo bube ari bwo bubu bwacu. Ubu ubuzima bwose dufite ni ubwawe bwuzuye washyize muri twebwe, ubwo nibwo tugenderamo, ubwo nibwo tubayemo. Kristo mwiza, turagushimiye cyane, icyubahiro n'ikuzo n'ibibi byawe. Turacyagushimira kandi ko wongeye kuduteranyiriza hamwe nk'abera bose kugira ngo twongere kumva ijambo ryawe muri uno mugoroba. Imitima yacu iranezerewe, imitima yacu irishimye. Tunejejwe nuko umwana wawe Frederic agiye kongera kutubwira byinshi kuri wowe Kristo, kandi uko dukomeza kugusobanukirwa niko turushaho guhabwa ubwiza buruta ubundi bwiza. Uko turushaho kwirebera mu ndorerwamo yawe niko turushaho kwakira ubundi bwiza. Turagushimiye cyane mwami, tugushimiye ko hari byinshi bigenda byibagirana ku buzima bwacu, ubujiji ndetse n'ibyahise byacu twabayemo tutarimenya, tutarakumenya, byose biri kugenda byibagirana, ahubwo tukakira ubuzima bushya bwo muri Kristo Yesu. Ushimwe mwami wacu, ushimwe ko dukomeje kuba transformed, ushimwe ko mind zacu zikomeje kuba renewed mu izina rya Yesu Kristo. Twongeye kunezerwa kandi n'umugisha duhora tuzirikana, tugushimira iteka ryose, kandi tuzahora tugushima ku bw'uno mugoroba tugira wo gusangirira hamwe n'abera ibitwerekeye mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze kugira ngo disturbance zose za disturbing umuntu aho ari hose zikurweho nawe mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'umwuka wera zikora akazi mu mitima yacu ndetse no muri mind yacu kugira ngo turusheho kuba renewed mu izina rya Yesu Kristo. Turusheho kubeshwaho n'ijambo, umwuka wera nk'umufasha, nk'umujyanama, akomeze gufata control mu buzima bwacu bwose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Papa ni karibu. Amen, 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 amen. Amen. Imana ishimwe cyane, muri umugisha abana b'Imana. Bano bana b'Imana rwose barazamura sound, barazamura voice rwose. Mugane wabo banteretse hejuru rwose. Banteretse ahantu heza cyane. Banzamuye mu kindi cyiciro, bazamuye understanding yanjye. Imana ishimwe cyane. Buri muntu wese uri ahangaha tumaranye iminsi maybe ndibaza nta mushyitsi uraza ahangaha. Mwese ndabakiriye mushumba wacu Mano, bariho bose abari muri staff cyangwa se muri committee executive yacu batuyobora bose ndabakiriye baba bari ahangaha. Imana nishimwe cyane, bana b'Imana mwese mwive mwikaze. Ni umunezero n'ibyishimo kuba abana b'Imana bahuye, bari kuganira, bari kwishimana. Amana yaziga ibintu byiza cyane. Lezoketo shaya bimandova yasini, ni ibintu byiza cyane. Sinzi uko nabivuga, mukabyara sinzi rwose. Ndibuka ko hari ahantu twagiye tuba nk'abantu bagomba gukanura kubera ko abarozi nabo babaga barimo. Ubuse koko Mana ishimwe, twararuhutse yewe Mana yanjye we. Abantu ugasanga bari kwikanga uburyo bwose, bari kwikanga ibi n'ibi. Imana yanjye nukuri ndashimiye Imana. Ndumva nta kibazo na kimwe kirimo ahangaha, nubwo cyaba gihari, nubwo hari utuntu abantu baba batari kumva neza. No, mpamya ko utwo tuntu turi soft, turoroshye cyane. Paulo nabo ngo nubwo kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kw'akanya ka none. Wareba ibyo bintu yita igihwayihwayi yabivuga, uramutse ubikubise abakristo b'uyu munsi wa none, ndabarahiye induru zavuga pe, zavuga mu buryo ubwo aribwo bwose. Ariko Imana ishimwe cyane. Paulo impamvu yarabigaragaje ngo kuko tutareba, we are not focus. Ntabwo dufocusinga ku tuntu twadutanya, maybe twazamuka because of some ignorance, because of some different background, ikifite imyanya mu mitekerereze yacu. Ariko where we come from, abo twabayebo, abo twagizwebo, na amahoro. Imana ishimwe cyane.
yari Imana ishimwe uyu mugoroba mwese mbaye ikaze. Reka nanjye navuga ngo tusome, reka duhimbaze Imana. Si ari umuntu umukiza Jackson, abantu bari ashobora kumyutinga cyangwa se umuntu uri kubanga bw'ibyuma akamukora mute, ushobora kuba atabyumva ko yagize. Yes, murakoze cyane umugisha. Yes, reka nanjye duhimbaze Imana muri Zaburi y'133 dufatanya kuramya Imana. Mugani ntabwo gende buririmbe, mugani ntabwo ndi buze kuririmbe, ariko ni Zaburi abantu bajyaga bakunda gukoresha cyane cyane amateraniro yabaye bitewe na understanding. Hari utuntu twinshi cyane abantu bajyaga nako sinzi nimba understanding nimba ari guhimba ubundi buryo basobanura ibyanditswe, ariko ni Zaburi yari ifite isobanura cyane cyane ko Zaburi zose nkuko tubizi zishingira kuri Kristo, zivuga icyo Kristo yavuze nkuko yabyivugiye. Zaburi y'133 navuga ngo ni 30 yonyine, iravuga ngo dorere erega ni byiza ni by'igikundiro. It's good and presence. Ni byiza, dorere, urakoze cyane Ovani, ni byiza kandi ni by'igikundiro k'abavandimwe baturana bahuje. Imana ishimwe cyane. Aya magambo twakunda kuyakoresha, but n'ubundi muri true interpretation n'ubundi ni meza. Nimba hari ikintu natangiye ngo nimba hari umunezero uriho, nuko abana b'Imana bahuye, nuko abana bari kumwe, nuko abana b'Imana bate bose bakuzaho iyo mentality yabagiyemo. Nimba ari umuryango runaka wa Rubeni, wa Yosefu, wa Isakari and so on, ko twagiye tubona imiryango y'abahungu ba Yakobo yabaga itegetswe kunga ubumwe kandi ubwo bumwe bwakwira igihugu cyose. Ariko natwe abakristo ntabwo uyu munsi wa none tubonamo is not geographical area. Ntabwo kuba turi abavandimwe bidependinga kuba duturuka mu karere runaka, duturuka mu murenge runaka, duturuka mu miryango runaka. Hano hantu unity bavuze irenze unity twagiye tubwirwa. This unity ni unity shingiye ku cyo Kristo yakoze. Ntabwo ari unity abantu bazigishwa, sina unity abantu basengera ngo bagereho, ahubwo ni unity yaturutse mu murimo wo gucungura inyoko muntu. Ubwo Yesu yaducungura ku musaraba, Bibiliya twagiye tubisoma inshuro nyinshi, mu Befesi ibice 2 harabigaragaza, yabatuyeho urusika, abari ababiri yabagize umwe, muri we nta mugiriki, muri we nta muyuda, muri we nta muremure, muri we nta mugufi, nta mukobwa, ntaki, muri we nta mbata, nta mudendezo, nta ufite high level of education, nubwo yaba hari this time as a natural way for living in different ministry mu buryo butandukanye. Hano yaba arimo mu mirimo itandukanye. Ntabwo ari cyo uyu munsi wa none hano kuba tudaturuka mu bice, kuba tudahuje akazi, kuba tudahuje iki n'iki ngiki si ikintu cyatuma iyi unity ibura. Unity ni unity turuka mu cyo Kristo yakoze. Yaduhinduye bamwe, duturuka kuri Kristo Yesu. Dufite ivuko rimwe, dufite kwizera kumwe, dufite gukiranuka kumwe, dufite kwera kumwe, dufite impano zimwe nubwo zakora mu buryo butandukanye, ariko nta kibazo. Ngaho uyu munsi wa none abantu bameze batyo, hatitawe kuri Samu, hatitawe kuri twatu nagiye mvuga, turi meaningless, dafite nicyo dusobanura, nicyo tumaze. Uyu munsi turi bamwe. Ni byiza ko abantu bose biyumvamo ivuko, batabyawe n'inyama n'amaraso, batabyawe n'umugabo n'umugore, batabyawe n'ubushake bw'umubiri, ahubwo babyawe n'Imana. Dorere erega ni byiza, leto sankiya bini, kandi ni by'igikundiro ko twese tuba turi hamwe, twese duhura,
tuba join together. What amazing, ni byiza. Zelebo shankita ya bimandova ya santile bora vina kia sini. Ni byiza lekota shia nklebo mandova ya sini. Sami emja ya sini. Soketa shia bini. Umwuka wera ze kumfasha mbona uburyo nza kumarashinga amatano y'uno munsi kuko ndumva nezerewe cyane, ndumva nejejwe n'Imana kubwo kuba iri teraniro neranye namwe abana duhuje ivuko. Ntabwo duhuje bamwe nabo mushobora kuba ari ibigo muvukamo je navukamo, ntabwo duhuje ibyo twize cyangwa se ibyo dukora, ariko ibyo byose don't worry, is come as secondary. The first one, we are belong to God. We are children of God. Amen, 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 hallelujah. Yes, a shouting amen. Amen, hallelujah. Imana ishimwe cyane yuko abana dorere erega ni byiza kandi ni by'igikundiro. Nitujya tubona kanya tukajya tubona umwanya wo kujoyininga, tujye twumva ko ari iby'igikundiro kubona abana afite inkomoko imwe, ahandi bizagorana. Twagiye tujya guterana abantu bakabasha kwivuga, bakavuga ibisekuruza, ukabona umwakomeye amashyi menshi cyane kubera akavuza igisekuruza cy'umuntu mwabaye muri meba z'urwo rusengero ngo kandi wakoze ibintu bidasanzwe, wowe ugasanga urivuze nawe ukomoka ntihazwi, ugasanga ugize nimba hari umuntu ugupfuye agasoni akomye amashyi ari umwe cyangwa se babiri, undi agahaguruka induru zikavuga, ariko nawe nabyo byavanyweho na Kristo. Muri Kristo we are hallelujah. Mando saya bini kotashia zini merevo saya bini kotaya. All of us we are special. Turaba nabimana turabo yarose tasile bomanoshaya. Amen. Shimwe cyane. Arakomeza ku murongo wa kabiri ngo bimeze nk'amavuta. Dore amavuta we yewe hano bimeze nk'amavuta tosakia bini matosha ya ziniketaya. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe yasutswe ku mutwe agatembera mu bwanwa bwa Aroni. Nawe ntekereza we, bavuzemo amavuta, bavuze gusukwa. yewe Uwiteka ashimwe, umwuka wera yarasutswe. Utegereje kazongera gusukwa yafite ikindi kibazo. Yasutswe ate uyu Aroni mwibuke, he was a shadow, he was a type. Yari umukuru, niwe wari inzu y'abatambyi, niwe wari mukuru, yari umutambyi mukuru ugomba kwinjira hera. Yashushanyaga Kristo. None this one uyu Aroni ushushanya Kristo, baravuze ngo na amavuta y'igiciro yasutswe kuri aya amavuta. Avuga iki? Avuga umwuka wera. This is a life. Avuga umwuka wera yasutswe ku mutwe, aramanuka ku bwanwa, amanuka agatembera ku misozo y'imyenda ye. What amazing! Kristo umwuka wera wamusutsweho, ntiyigeze aguma ku mutwe. He was a head of church. Yaramanutse agera ku misozo. It was a body, he represent body. Yaramanutse agera ku mubiri, aribo batwebwe. Yageze kuri any believers. There is no distinction, there is no discrimination, there is no division. Terezoketa ya bini yavuye ku mutwe wa Aroni, yavuye kuri Kristo, asukwa ku mubiri wa Aroni, aramanuka. Twese twasutswe uwo mwuka wera, ubuzima, unity dufite, ubuzima busakretinga muri Jesus Christ, bumuvamo bujya kumwizera bukagaruka. Ni sako, ntabwo bujya bushira, ni soko idakama, kandi buhera ku mutwe bujya ku mubiri. Imana ishimwe cyane. Abo kandi bimeze nk'ikime aloza kita ya bimando cyo kuri Hermoni, kimanuka ku misozi y'Isiyoni, kuko aho ari Uwiteka yategekeye umugisha
ari wo bugingo bw'iteka. Oh mana we, abantu bashaka umugisha rero, umugisha urisobanuye, abashaka umugisha mumbabarire, abantu bazasubira gukonfonda kugira ngo ibitageranywa. Umugisha dufite abana b'Imana ni ubugingo bw'iteka, ni ubugingo bw'iteka. Amen, amen, amen. That is a blessing. Ni umugisha w'iteka. Ibindi sometime bishobora kuba temporary, dushobora kubye experiencinga, ejo bikaba removed because it is as materials, ni ibikoresho byano ku isi bishobora kugenda bitakaza agaciro. Ariko icyo Zaburi murindi yavuze iki? Yavuze ngo bimeze nk'ikime cyo kuri Hermoni mateka n'umusozi wakunda kugira ikime, kandi ikime kivuga iki? Nacyo kivuga ubuzima. Kenshi na kenshi abantu bari batuye mu bice by'ubutayu bajyaga buhira bakoresha icyo bita ikime, ni ubuzima. This is a life giving grace, ubuzima bwuzuye ubuntu bw'Imana. Ngo kandi ku musozi wa Siyoni, hahandi turi mu itano ry'abana b'imfura muri Siyoni, muri Kristo, ngo kandi bahawe umugisha w'iki? Ari bwo bugingo bw'iteka. Imana ishimwe cyane. Narindimo mbaririmbira Zaburi, narindimo baririmbira bwihagane, ubwo umunsi umwe Imana azabona umwanya azayikora indirimbo. Imana ishimwe cyane. Wari umwanya mwiza wo gusabana, dorere erega ni byiza kandi ni iby'igikundiro. Imana ishimwe cyane. Nihuza cyane ko nifuza ko nsagura nk'iminota runaka yo kuza gufata umwanya tugashimira Imana mu buryo butandukanye. Tumaze iminsi tuganira ku mwuka wera, n'ubundi nahangane tubundi dutangije cyane ku mwuka wera. Nta n'ubundi buryo abantu babaho without Holy Spirit ntibyashoboka. Kuntandukanya n'umwuka wera, mugani wa Hope, cyaba ari ikibazo. Kunshyira hari umwuka ukamushyira hariya, ukambira gukora ibyanjye mu mwuka nawe akora ibyiwe. Sinzi iyo filime uburyo bimeze, sinzi uburyo abantu banayikina. By the way nta nakwishoborera. Jewe n'umwuka wera turi umwe, nta bundi buryo bwo konsepara n'iki n'umwuka we n'umwuka wera. I'm son of, ndi umwana w'Imana. Rero ibyo birahagije. Imana ishimwe cyane. Tumaze iminsi dusobanurirwa mu buryo butandukanye. Twabanje Mama Giselle yagize neza, yaratwempartinze mu buryo butandukanye rwose bwiza, aradufasha. Hazaho Prophet Haru yakoze uburyo bwose bushobotse, asoza aje atubwira ati ikintu cyitwa impano, bantu b'Imana, dore impano y'utizindi, dore impano ni imwe, ni impano y'umwuka wera. Ibindi byose biramutse bikoze ni impano y'urukundo. Ibindi byose biramutse bikoze out of love, nkuko Paulo yabivuze, akaba abantu bahanura agira ngo abagwana bizarangira iki byose agenda agaragaza ko urukundo the first one. Rero urukundo is our nature. Imana n'urukundo nawe yabyaye n'iki n'urukundo. Rero nanjye ndakomeje abagiye kuri flyer, hari umurongo wo muri Yohani ibice 15 umurongo wa 26. Twihute kugira ngo tuze kumara kingatami ya Yohana 15 umurongo wa 26. Ubutumwa bwiza bwa Yohana. Umufasha naza, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohani ibice 15 umurongo wa 26. Umufasha naza, uwo nzaboherereza ava kuri Data, ari we mwuka w'ukuri ukomoka kuri Data, azampamya. Imana ishimwe cyane. Azampamya. Umufasha uwo nzabohereza aturutse kuri Data, ari we mwuka. Uwo mwuka icyo azakora, kandi umwuka w'ukuri ukomotse kuri Data, icyo azakora, ikintu azakora, azampamya. Ubutumwa bwiza icyo umwanya wose twafata hagaho, Yesu Kristo is our subject, niwe sije. Umwuka wera ni umuhamya, is a witness. Ubutumwa bwiza is a testimony. Nubwo buryo Kristo niwe subject, Holy Spirit is a witness, the gospel is a testimony. Ikiri hirya y'icyo ngicyo, Frederic ndabinginze, mano ntazakimbaza. Cyakoze nashaka kukimbaza, je nize science, ubwo tuzara muri science, ibyo nize muri science nzabimufasha, nzabimubwira. Ariko ikindi kwino platform nicyo kintu niteguye, n'uwo musanzu niteguye
Christ is my subject, Holy Spirit is a witness, and the gospel is our testimony. Imana ishimwe cyane. Yari umurongo uri kuri flyer kugira ngo habe clarification. Umwuka wera nagiye formatting utuntu tumeze nk'utubazo kugira ngo tuza kugira ibyo tuza kuvanaho. Turimo turiga kandi muri tuzakomeza twige. Umwuka wera, theology yose cyangwa se iyobokamana yose ryabarebana n'umwuka wera, cyangwa se doctrine cyangwa se inyigisho yabirebana n'umwuka wera, igomba mbere ya byose gushingira ku murimo Kristo yagize gute, ku murimo Kristo yakoze kandi akawusoza. Musubiremo, theology yose yaba yose ishingiye ku y'umwuka wera cyangwa se iyobokamana translatinze, inyigisho doctrine yose y'umwuka wera igomba gushingira ku murimo Kristo yakoze akawusoza. Gute? Uyu murongo ngiye gusoma yarawusomye Giselle, ariko nanya ngo tuwusubiremo Ezekiel 36. Nanjye yemwe nigeze kuwusobanura. Twarimo dusobanurira uburyo we are so to temple. Ezekiel 36 umurongo wa 25. Turebe uburyo Holy Spirit yagombaga, niki cyagombaga kuba, byagombaga kugenda gute kugira ngo Holy Spirit aze ature muri twebwe. 25 muri 36 Ezekiel yabango nzabanyanyagizaho amazi meza maze muzatungana, mbakureho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose. Ntabwo nangiriye hejuru, nangiriye hagati kugira ngo tubashe kwihuta uzabona umwanya azasoma kino gice cyose. Ariko abahanuzi bagiye bahanura, Giselle arabisobanuye, as well as na prophet yarabisobanuye, nanjye ndefasaisinga ndabishimangira yuko mu isaruro rya kera kimwe cy'umwuka wera yazaga ku bantu na bamwe na bamwe, ariko yabazagaho bagiye kuvuga iki? Nta kindi kintu umwuka wera. Petero nabisobanuye avuga ngo abahanuzi batandukanye basobanuye, barondoye ibyaho gakiza, babihanura babivuga babishimikiriye, kandi babwirwa ko atari bo babyerekewe, barondora imibabaro itaraza. Imana ishimwe cyane. Rero abahanuzi bose bagiye bagaragaza umurimo Kristo yagomba kuzakora, nk'uko Imana yari yabivuze ibwira Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni, basobanurira uburyo bazakira iyo shano, bazakira icyago bazanye mw'isi. Ibereka yuko not from their effort, bitazaturuka mu mbaraga zabo, bitazaturuka mu bwenge bwabo, bitazaturuka mu bushakashatsi bwabo, bitazaturuka muri bo ubwabo, ahubwo irababwira ngo urubyaro rw'uyu mugore, urwo rubyaro nta rundi rwarasobanutse yari Kristo, nirwo ruzabacungura, nirwo ruzabakiza, nirwo ruzabatabara, si mwebwe kuko nimwabishobora. Rero uhereye aho ngaho bakomeza, abahanuzi bose bagaragazaga yuko umuntu agomba kuzacungurwa, agomba kuzakizwa, agomba kuzatabarwa, agomba kuzagirwa uwera, agomba kuzagirwa umukiranutsi, agomba kuzagirwa umuziranenge mu maso y'Imana, bidaturutse mu mbaraga ziwe, bidaturutse ku ivuko runaka, bidaturutse kuri qualification runaka, ahubwo ari Imana bwayo igize gute ibyikoreye. Ndi ku ijambo rivuga ngo any doctrine, any theology yabisobanura Holy Spirit, yabivuga ku mwuka wera, uburyo bwiza bushobotse kandi buzarinda abantu confusion, buzarinda ibintu abantu bimeze nk'amajike cyangwa se bimeze nka mystiko cyangwa se ibintu utamenya gusobanura, ni uburyo bwo gushingira ku cyo Kristo yagize gute yakoze. Hano byagaragaza ko kwezwa kose bizakorwa n'Imana. Ku murongo wa 23 nzabaha n'umutima musha. Hano twarasobanuye umutima musha, mwibuke umuntu wa kera hari ikintu gituma yitwa wa kera. Umuntu wa kera yari afite sin nature, yari afite kamere y'icyaha. Icyo yari gukorerwa cyose
Yesu yabivuze akimigana bati mwandyarya ngo muzabona cyane abafarisayo ngo mwoza inyuma y'igikombe kandi imbere. Nyine ikibazo cyari gihari si ikibazo cy'uko abantu bakoza inyuma, kuko ibyo bari gukora byose ntabwo byari kwafekisa imbere, ntibyari gushoboka. Gushaka yuko ubwiza buva inyuma bukataka imbere ntibyari gushoboka. Igisubizo cyari guturuka imbere kikajya inyuma. Rero Imana yapanze, navuga ngo uburyo bizagenda. Nzabanza mbaho umutima mushya. Ministers hazaba replacement. Nzabavanamo kamere y'icyaha mbashiremo kamere yo gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Yari prophecy, bwari ubuhanuzi bwahanurwaga bitarasohora. Nzabavanamo umutima nzaba n'umutima mushya mbashiremo umwuka mushya. Ni ibintu bibiri. Nzabasha umutima mushya mbashiremo n'umwuka mushya. Hazaba sin nature zabanze replaced, isimburwe na nature yo gukiranuka. None mba umwuka mushya. Umwuka mushya ni ukuvuga ngo mwibuke ko muri umuntu wa kera urupfu ariko rwari rwinge. Umuntu yari yaratandukanye n'Imana. Spiritually he was dead, yarapfuye. Twarapfuye. Twari dutandukanyijwe n'iki? N'Imana. None Imana icyo yagomba gukora kwari ugutanga umwuka mushya, kwari ugutanga ubuzima, kwari ukongera guhuza umuntu n'Imana. Ntabwo ari mwe muzabyikorera, si umuntu uzabyikorera. Je nzabanza mbahereze kamere nshya muba abakiranutsi, kandi ibyo nzabikora mumaze kubahereza ubuzima, mumaze nongeye kubahuza nanjye. Mba umutima mushya. Hari urupfu hajya ubuzima, hari urupfu hime ubuzima. Ngo nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashire umutima woroshye. Uyu mutima ukomeye wari umutima uranga umuntu wa kera, wari umutima uranga umuntu wo kwa Adamu. Ibyo ni ukuvuga ngo uyu muntu icyo ari kumukora cyose, nubwo yagaragaza ko atuje, nubwo yagaragaza iki, ariko ataravuka ubwa kabiri ntabwo byashoboka. None 27 ngo kandi nzabashyiramo umwuka wanjye. Aha niho nashakaga. Nzabashyiramo umwuka wanjye. This is abafite icyongereza baza gusanga this is Holy Spirit. Umwuka mushya ni ukongera gusubirana umwuka, umuntu azongera asubirane n'Imana. Nzaba kamere cyo gukiranuka isimbuye kamere y'ubunyabyaha. Si umunyabyaha nzavugurura, ahubwo nzavanamo kamere y'ubunyabyaha mbashiremo kamere yo gukiranuka. Kabiri, nzaba umwuka mushya bivuga ngo nzaba urupfu ruzava muri mwe shiremo ubuzima. Gatatu, mbaho umwuka wanjye. That is Holy Spirit. That is Holy Spirit. Means that ngo umuntu wasobanura umwuka wera akawusobanura utandukanije n'umurimo Kristo yakoze, that is impossible. Ntabwo byashoboka. Hazi ikindi kintu kitari umwuka, hazi ikindi kintu gitandukanye n'icyo bayibisobanura, hazi ikindi kintu gitandukanye n'icyo twebwe uyu munsi turi kuvugaho. Kuko Holy Spirit ntibyari gushoboka yuko yinjira muri non born again. Imana ishimwe cyane. Kwihutishije mu byashuwe Yohana yabonye icyo kintu cyasoye, yeretswe cyarasoye, abona uwo murimo warasoye. Habona indirimbo, harimbwa indirimbo, abona ngo hari kurimbwa indirimbo, ariko ari iki kisobanura. Ibyashuwe 5 umurongo w'ikera turageze 10 turasoma 20. Ari abantu twabanye kwa Bosonamani. Kino cyo cya 5 cy'ibyashuwe nakivuzeho, ni igice kigaragaza mu buryo budaciye ku ruhande umurimo wo gucungura umuntu. Ngo nuko baririmba indirimbo sha. Dore indirimbo zikwiye kuririmbwa, bantu turirimba, bantu dukunda kuririmba, nta yindi ndirimbo ikwiriye kuririmbwa. Nuko baririmba indirimbo sha bati ni wowe ukwiriye kwena igitabo no kumera imenyetso bigifatanishije. Twabonye ko igitabo ni imvugo bakoresheje bagaragaza umugambi wo gucungura iki, wo gucungura abantu. Uyu mugambi wo gucungura abantu wari umuzingo. Yesu Kristo yaranabivuze akoresheje iyo mvugo mu Baheburayo ibice 10, ariko sinshaka ko tubasoma,
araho ngo dore ndaje mu muzingo wawe niko wanditse, nje gukora nje gusoza gushaka kwawe. Uwo muzingo rero uri presentinga the redemptive cyangwa se redemption plan, umugambi wo gucungura wari ufatanishijwe n'ibimenyetso. Ibihe bimenyetso byasobanuraga iki? Bifite icyo bisobanura. Hano wagomba gufata uno muzingo akabasha gucungura abantu, yari umuntu umwe gusa. Yari Imana yemeye guhinduka iki? Guhinduka umuntu. Rero hano ntabwo Yohani yabonye yeretswe cyangwa se yabonye yahishuriwe Yesu azacungura, ahubwo yahishuriwe yaracunguye. Ezekiel yabonaga uzacungura, akabona umurimo uzakorwa. Nyamara Yohani we yabonye uwamaze gucungura, abona n'ibyiza byo gucungura, yakira n'ibyishimo, abona n'ibyishimo byaturutse mu gucungura. Yumva indirimbo iri kuri ngo nuko barimba indirimbo nshya bati, ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyishije, kuko watambwe. Mana ishimwe cyane. Ntabwo azatambwa, ahubwo yaratambwe. Kuko watambwe ugacungurira Imana. Ntabwo azacungurira Imana, ahubwo yacunguriye Imana. Mana ishimwe cyane. Kuko watambwe ugacungurira Imana. Ntabwo yigeze acungura igice kimwe ngasiga ikindi. Ntiyacunguye bamwe ngasiga abandi. Oya, kuko watambwe acungurira Imana abo mu miryango yose, no mu ndimi zose, no mu moko yose, no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe. Imana ishimwe cyane. Yacunguye. Ntabwo yigeze acungura igice runaka, yigeze acungura abo runaka ngo abandi basige. Yacunguye abo mu miryango yose, yacunguye inyoko muntu yose. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza n'inkuru nziza igomba kubwirwa abantu bose, nta muntu n'umwe urobanuwe cyangwa se umuntu n'umwe ugize gute usigaye. None ngo akaduhindurira, amaze kuducungura yakoze iki? Yatugize iki? Yaduhinduye abami n'abatambyi kandi bazima iteka ryose. Apana ibintu byo kubipa, apana ibintu byo kuvuga ngo ejo ndayikojeje, ubundi mu mwuka aranzinutswe ngarandije gitinze, ngo kandi namara no kurakara cyane ngo nkamutera umujinya ngazajugunya byite. Ntibishoboka. Iyo Bibiliya siyo mfite, ntabwo aribwo butumwa bwiza nzi, sinubwo nahawe, sinubwo Pawulo yavuze. Ubutumwa bwiza bugaragaza iki? Nahinduwe umwami n'umutambyi kandi by'iteka ryose, kandi nahawe umugisha ariwo bugingo bw'iteka ryose. That is my confession. Uko niko guhamya kwanje. That is my testimony. Nta kintu na kimwe kibasha kubisimbura. Kwa turi ku ijambo rivuga ngo any doctrine, ikintu cyose cyashaka gusobanura umwuka wera kiwutandukanije no gucungurwa, kiwutandukanije n'umurimo Kristo yarangije, ntabwo byashoboka. Ntabwo cyamutse. Umwuka wera uzigishwa, akigishwa ashingiye kuri human qualification, gutungana bya muntu, kubona bya muntu, ashingiye ku mbaraga z'idini runaka, ashingiye kuri spiritual performance, gukora ibingibi, kwiyiriza amasengesho iminsi runaka. Uwo muntu azakreatinga confusion. Hari umuntu mu buzima bwiwe ukifite ikibazo cy'uburwayi bw'igifu kandi akeneye ubuzima bwa mwuka wera muri we. Ntabwo uwo muntu kuzakora amasengesho y'iminsi 5 nkayo nigeze gukora ngo babona nta kintu mbonye, kandi n'ubundi barambeshaga. Icyo nakiraga cyari igiki ko nane nyifite. Nane namaze kwakira Yesu Kristo mwari mukiza, umunsi mvuka ubwa kabiri mwuka wera yatashye wanje. Ntabwo byaguma gusigana kumbwira uburyo ngiye kwakira icyo nakiye, aho kumbwira yuko uwo ndiwe ngo menye ikindi bo ntangire nyishimiremo. Nicyuya nabize, ni imisozi nazamutse, ni ibicyuya nabize. Ariko bageze sigiye nyine wabibize, twarabibiranye namwe bamwe na bamwe, cyangwa se bamwe muracyara abana. Musanze ishyamba ari nyabagendwa, nta kibazo gihari. Mwavukiye mu butumwa bwiza, ni amahoro. Imana ishimwe, muzabikomereramo. Ariko hari abantu bakubititse, ntakiye kuvugira aha ngaha, nanjye mu bakubititse nari ndimo. Ariko Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Uyu murimo wo gucungura washyizweho akadomo n'ijambo rimwe mu magambo Yesu yavugiye ku musaraba. Dusanga muri Yohani ibice 19 umurongo wa 30. Yohani, ubutumwa bwiza bwa Yohani, ibice 19 umurongo wa 30. Yes, ni umurongo 19 umurongo wa 30. Turavuga ngo
Yesu amaze gusoma vino aravuga ngo birarangiye. Yesu amaze gusoma vino aravuga ngo birarangiye. Iri jambo birarangiye nahoze ndeba mu myimerere waryo, ni ijambo ryavanye mu Kigiriki, ni ijambo navuga ngo twebwe uburyo rimeze, navuga ngo ntabwo rifite n'ubundi twebwe ijambo birarangiye nta rikunda gukoreshwa cyane, ariko cyane runaka abantu bashobora kuba barafite ikintu kigoranye kikarangira aho ngo birarangiye, ariko ntabwo ari ijambo ryagize amateka mu buzima bwacu, cyangwa se ryagize imbaraga mu mateka, ariko mu Bagiriki cyangwa se mu rurimi rw'Ikigiriki ryagize imbaraga. Bakoresha ijambo bita tetelestai, ijambo rivuga ngo paid in full. Iri jambo ni ijambo ryagiye rikoreshwa umwuka wera. Tushaka kwibaza ngo kubera iki umwuka wera hagomba kubanza umurimo Kristo yakoze. Impamvu nta yindi, nuko umwuka wera gutangwa mu mbabarire, abantu bataza kumisinga message cyangwa se nenda kuvuga, ntabwo hano umwuka wera gutangwa bivuze yuko atari ahari, ariko ntabwo yari atuye mu bantu. Nabo yazaga mu isoro rya kera ni special person, ni abantu bamwe na bamwe because of kubera impamvu runaka. Ntabwo ari rubanda nyamwinshi, ntabwo ari abantu bose umwuka wera yari ahari ariko ajya ku bantu bamwe. Hari impamvu atari kujya mu bantu bose, tuzagenda tuzireba. Ariko ahangaha impamvu ya mbere nuko umwuka wera yagomba kuba confirmation, yagombaga guhamya umurimo. Mwibuke twasomye muri Ezekiyeli, mwibuke uburyo bipanze. Hari uguhabwa umutima musha, hari uguhabwa umwuka musha, no gushyirwa mu mwuka w'Imana. Rero ntabwo gushyirwa mu mwuka w'Imana ni confirmation. Umwuka w'Imana indwelling, gutura muri twebwe, ni igihamya, ni evidence y'uko umurimo wo gucungura inyoko muntu, wo gucungura abantu washojwe neza. Iyi tetelestai ni ijambo bagiye bakoresha mu mateka y'Abagiriki, cyakoze hari n'abandi bagiye bakoresha cyane, ko hari igihe cyabayo isi igakoresha Ikigiriki muri business. Iri ni ijambo bakoreshaga, ni ukuvuga ngo iyo habaga ari igicuruzwa, je najya kukireba, namara kucishura cyose nkarangiza, bandikaga ngo tetelestai, bivuga ngo paid in full. Kino gicuruzwa nta muntu wemere kukigura, cyamaze kwicurwa cyose. Yari imvugo bakoresha mu buryo bwa business. Kabiri, bayikoreshaga mu bucamanza. Ni uburyo bakoreshaga mu bucamanza. Umuntu yabaga arakatiwe imyaka runaka, noneho igihano yakatiwe cyamara kurangira, bakamwereka urupapuro rwanditseho tetelestai rusobanura ngo uyu muntu igihano cyose yari yarakatiwe, cyangwa se igihano yagombaga cyose yarakirangije, agomba kuba free. Noneho mu madini nabo bagiye bagikoresha. Abayahudi iyo bacekingaga igitambo bagasanga nta ntege nimwe gifite, bashobora gukoresha ijambo ngo tetelestai, bivuga ngo kino gitambo nicyo, nta kindi gikenewe, kirahagije. Rero uyu munsi nko mu iyobokamana cyangwa se muri teoloji, iri jambo birarangiye nk'uko ryahinduwe, cyangwa se it finished, cyangwa se tetelestai ni byasobanuraga iki? Icya mbere, Yesu avuze ngo birarangiye, ari ukuvuga ngo ubuhanuzi bwose bwavuze kuri Mesiya burasohoye. Kabiri, byavuga ngo ibitambo byose byo mu isano rya kera nta mwanya bigifite, kuko igitambo kimwe kirangije byose. Gatatu, ni ukuvuga ngo umwenda w'icyaha wose urishyuwe, nta kantu na gato gasigaye, nta ruhare rwa muntu na rumwe rusigaye, ntacyo agomba kuzongeraho mu birebana n'agakiza kiwe. Icyo nakoze, icyo nasabwe gukora, icyarebanaga n'agakiza, icyarebanaga no kumucungura, cyose ndamucunguye. Avuze ngo birarangiye, this is, ntabwo ari ukuvuga ngo birangiye ko bimucanze. It's a sound of the victory. Yari sound ya victory, yari sound y'ubutsinzi, cyari ikimenyetso kivuga ngo my mission. Wa muzingo w'igitabo ndawubumbuye, bya bimenyetso, ya mibabaro, bya bintu byose byasagaga, byose ndabimenaguye,
maze gucungura ndabisoje. This is one nicyo byagaragazaga umurimo. Amaze kuvuga ngo birarangiye, cyari ikintu kigaragaza ko umurimo wose yatumwe awushoje. Kuri twitorero ni ugusobanukirwa ko ikibazo cy'icyaha cyose cyabaye resolved, cyarakemutse, ubutabera bwose bwaratanzwe, gucungurwa byarakozwe, umuryango wari ukinze warafunguwe hagati y'umuntu n'Imana, hari umudendezo, isezerano ryarasoye, nta rindi sezerano rigomba gusohora. Tukibaza ngo kubera iki none Umwuka Wera atari gutangwa mbere y'umusaraba? Yesu Kristo muri Yohana yarabivuze 7, Yohana 7:38 no 39, Yohana 7:30. Ushaka ngo umuntu abyumve neza, ni Yohana 7:7-39. Nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru, ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara aravuga cyane ati, umuntu nagira inyota azaho ndi anywe, unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Umurongo uri tagati nashaka cyane 39. Ibyo yabivugiye yerekeje ku Mwuka Wera uwamwizera bendaga kuzahabwa, ariko ubwo Umwuka Wera yari ataraza kuko yari atarahabwa ubwiza. Hano turibaza ngo kubera iki Umwuka Wera atari yatura mu bantu, kubera iki Umwuka Wera atari bwature mu bantu? Ikibazo cyari iciye. Icyambere, Umwuka Wera nyine arera. Ntabwo mwibuke, nzabanza nguhereze umutima mushya. Yari agifite kamere y'icyaha, iyo yari bariya, yari impamvu idashobora ko Umwuka Wera abasha kuba aho ngaho. Kabiri, urupfu rwari rwimye. Umwuka Wera ni ubuzima, ntabwo urupfu rushobora kwima ngo n'ubuzima bwime, ntibyari gushoboka. Ntabwo icyaremwe gishya cyari bwaboneke. Yavuze ngo nzabaha n'umwuka mushya, uvuga new born again, kuvuka ubwa kabiri, icyaremwe gishya. Mwari mwarapfuye ariko mugomba kuzurwa, hagomba kuba ari generation, hagomba kuba ari creation, mugomba kuba icyaremwe gishya. Ntabwo rero byari gushoboka, ntabwo Umwuka Wera ari gutura mu muntu utaracungurwa, umuntu utarabasha gucungurwa. Ni ukuvuga ngo Kristo yagomba kubanza gusoza umurimo wo gucungura, yarangiza kuwucungura, Umwuka Wera akaza mu bantu, akaza mu bizera as confirmation yo gucungura. Ni ukuvuga ngo Umwuka Wera muri twebwe ni igihamya simusiga ko umurimo wo gucungura wakozwe. Mwibuke nabwiye ngo ntabwo twakubaka any theology y'Umwuka Wera cyangwa se ni doctrine tutabanje gusapotinga itubaswe ku murimo Kristo yagize gute, yashoje. Umwuka Wera mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri, byakozwe n'intumwa ibice bibiri, ibyakozwe n'intumwa ibice bibiri byose bigaragaza announcements, bigaragaza gutangaza ko Kristo yatsinze, mission yamuzanye yayisoje neza. Turasoma umurongo umwe mu byakozwe n'intumwa 2:33. Ibyakozwe n'intumwa 2:33 baravuga ngo ni Petero, n'amagambo Petero yavuze. Nuko amaze kuzamurwa n'ukuboko kw'iburyo bw'Imana no guhabwa na se ibyo yasezanijwe. Hano wumve Umwuka Wera, he was promised, yari isezerano. No, ntabwo ari icyo tugomba gusaba. He was a promise, yari isezerano. Ngo nuko amaze kuzamurwa, yazamuwe nka step yo kuzamurwa. Mwibuke yarapfuye, arahambwa, arazuka, arazamurwa, aricara. This is a step of redemption. Ni bigaragaza gucungurwa kwacu cyangwa se umurimo yakoze. Ngo nuko amaze kuzamurwa n'uko kwisumba byose kw'Imana, no guhabwa na si ibyo yasezanijwe, ari byo Mwuka Wera, none asutse icyo mureba kandi mwumva. Umwuka Wera yasutswe
mu gusukwa kwiwe, mu gutanga k'umwuka wera ngo aze gutura mu bizera, yari confirmation, cyari ikimenyetso simusiga y'uko umurimo wo gucungura wasojwe, y'uko umurimo Kristo agomba gukora yawushoje, nta kintu na kimwe gisigaye, nta ruhare rwa muntu na rumwe rurimo rwo kuvuga ngo ngiye gukora ABC mabwe. Oya, yarashoje, yari confirmation, yari evidence, yari announcement, kwari ugutangaza. Imana ishimwe cyane. Umwuka wera yaje kubera ko Kristo yabaye qualified, ntabwo ari abizera babaye qualified. Christ was qualified, not a believers. Ntabwo ari twe twabaye qualified, we yabaye qualified kugira ngo abashe guhabwa ibyasezanijwe. Abihereza iki? Abihereza abizera. Imana ishimwe cyane. Tugana ku musozo, umwuka wera ni gute tugomba kumwakira, ni gute tugomba kumubona, uretse ko nunagiye mbisobanura. Ngiye kugana ku musozo. Paulo yatanze umurongo mu Bagalatiya ibice 3 umurongo wa 2, Abagalatiya 3 umurongo wa 2, Abagalatiya 3 umurongo wa 2, Abagalatiya 3 umurongo wa 2. Paulo abaza Abagalatiya avuga ati twumvikane rero, ibi byonyine byo shaka mumbwira. Abagalatiya 2 umurongo wa 3 urakoze Ovani. Ibi byonyine nibyo nshaka mumbwira. Mbese imirimo itezwe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka wera, niyo yabahesheje umwuka, cyangwa se nuko mwumvise mukizera? Nuko mwumvise mukizera. Holy Spirit ntabwo itandukanye n'agakiza. Salvation, you receive salvation by hearing the gospel, and we believe the gospel. Twumvisha ubutumwa bwiza, ubundi turizera. Uwo munsi twizera twakiriye agakiza, kandi agakiza twakiriye ntikasize mu mwuka wera. Arababaza, nari mbabwiye ngo ese ni gute umwuka wera abantu bawakira, ni gute bawakira, kugira ngo confusion twagiye dushyirwamo n'imyumvire y'idini na system y'idini ibashe kuba destroyed mu buzima bwacu cyangwa no muri bagenzi bacu abo tuzabwiriza. Paulo yarasanze ikindi kintu kimeze nk'imirimo igomba gukorwa. Icyambere umurimo, umwuka wera yari isezerano data twese yasezeranyije. Kabiri, umwuka wera ryari isezerano, kandi umwuka wera yari iki? Yari impano. Nta ruhare rugaragara rwa muntu. Ntabwo byasabaga yuko abantu, ntabwo bisaba, sorry, hatazo wumva ndi kuvuga ibingi bagira ngo nuko ndwanya kwiriza. Oya, ntabwo umwuka wera aza kubera level ya fasting, cyangwa se yes, level umuntu agezeho mu kwiriza. Ntabwo umwuka wera aza kubera amasaha umuntu yafashe gusenga. Amasaha menshi ni meza, natwe tujya tuyafata. Ntabwo umwuka wera aza kubera mororiko, cyangwa se kuba hari ibintu byiza, discipline runaka wagezeho. Ntabwo umwuka wera aza kubera ko hari imyitozo y'umwuka bakoze ku buryo uvunika none umwuka wera akaza nk'igihembo. Oya, arabivuga. Paulo avuga ngo ese mumbwire ni ikihe kintu? Ni imirimo itezwe n'amategeko, cyangwa nuko mwumvishe mukizera? Inzira twaciyemo tuvuka ubwa kabiri ni nayo nzira umwuka wera yaciyemo. Twabwiwe ubutumwa, tumaze kubwirwa ubutumwa. Reka umurongo musome tugana ku musozo. Abefeso igice cya mbere, Abefeso cya mbere umurongo wa 13, Abefeso cya mbere umurongo wa 13, niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri. Tumaze kumva ijambo ry'ukuri, ararisobanura, niryo butumwa bwiza, niryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, kandi mumaze kwizera. Imana ishimwe cyane. Niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri. Icyo tugomba kubwirwa ni ijambo ry'ukuri. Icyo tugomba kuvuga ni ijambo ry'ukuri, ari ryo butumwa bwiza bw'iki bw'agakiza. Akahe gasobanura icyo Kristo yakoze ngo umuntu akire, umuntu akizwe, umuntu arokoke.
ngo kandi mumaze kwizera niwe bashyizeho ikimenyetso aricyo mwuka wera mwasezeranijwe. This is one, kwakira umwuka wera, gushyirwaho ikimenyetso n'umwuka wera byaturutse mu kumva. Twumvishije ubutumwa bwiza, turangije turizera. Iki kimenyetso cy'umwuka wera ni siri, sinjye amateka y'ino siri, hari ni nka kashe, ariko ni uburyo byakoreshwaga nabyo mu buryo bwo kugaragaza. Kashe yagiye ikoreshwa kera nako n'ubu iracyakoreshwa, ariko kera yabaga ifite igisobanuro gikomeye cyane. Nimba ari impeta bashiraga y'umwami, nimba ari ikindi kimenyetso cyabaga kigaragaza ngo uyu ni uwanjye cyangwa se kino ni icyanjye. Holy Spirit nyuma yuko twizera yatashye muri twebwe. Hano Pawulo akoresha meaning y'ikimenyetso nko kugaragaza ngo Holy Spirit muri twebwe ni ikimenyetso kigaragaza inkomoko yacu naho tubarizwa, originalite yacu naho tubarizwa, tugomba kubarizwa, nuwo tugomba gushingwa, n'udushinzwe ninde, ni Imana. Ni ikimenyetso kivuga kimeze. Umwuka wera ni ikimenyetso cyacu bavuga ngo you belong to me, from now munyizeye kugeza iteka byo byose. There is no separation. This is not, ntabwo Holy Spirit ari rewards, ntabwo ari igihembo abantu bakorera. Bino bizasenya ari mu Bagalatiya 3:2 na Befeso 1:3 na Korinto 10:3 bisenya teologiya gishingira kuri performance by'umwuka wera, aho usanga hari ibintu bisaba gukorwa, bakora ibi ngibi wakira umwuka mwinshi. Oya, nta mwuka mwinshi ubaho, nta mwuka muke ubaho. Umwuka n'umwe, umwuka ari muri Paulo, umwuka ari muri Kristo. Nari mbanje kuri Paulo, reka maze kuri Kristo. Wari muri Kristo niwe wari muri Paulo, niwe wari muri Petero, niwe wari mu ntumwa, niwe uri mu Wireza, niwe uri muri Magnifique. Umuntu wese urahangaha niwe undimo. Icyo twaba dutandukanyeho, cyangwa icyo Petero yabaraturushije, cyangwa icyo Paulo yabaraturushije, cyangwa se bazandusha, ni understanding. Ntabwo ari umwuka wera. Umwuka wera we n'umwe muri twebwe. Imana ishimwe cyane. Uwo duhabwa n'umwe, nta bundi buryo. Cyakoze ejo nzaza nkugaragaza difference hagati yo kuzura y'umwuka wera muri twebwe no kuzura umwuka wera. Ariko umwuka wera muri twebwe ni umwe. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi Holy Spirit kuvuga umwuka bishingiye kuri Kristo yakoze, twebwe ubwacu umwuka, ubutumwa bwiza, tubwirizwa ubutumwa bwiza cyangwa twabwirije ubutumwa bwiza, turizera, twakira iki? Twakira umwuka wera. Ibyo biduhereza assurance, biduhereza stability, biduhereza gukura. Ntabwo ari ikintu, ntabwo tuzatandukana. Ngana ku musozo naratangiye bango doctrine yose twakubaka cyangwa se theology yose yakubakwa idashingiye ku murimo Kristo yakoze ari umwuka wera yateza confusion. Umwuka wera yatanzwe, yaje gutura muri twebwe nk'ikimenyetso kigaragaza ko yasoje umurimo. Umwuka wera tuwakira kubwo kwizera, apana ifotiza cyangwa se imbaraga za muntu. Umwuka wera ni isezerano ryashojwe, si imbaraga tugomba gukora ngo tubashe kubona. Umwuka wera ni ikimenyetso kigaragaza ko twacunguwe. Twacunguwe, ntabwo ari igihembo cy'uko twitwaye neza. Umwuka wera ni Kristo ni waduqualifyinze, ntabwo ari twe twabaye qualified. Umwuka wera ntabwo ari ikintu ijuru ritanga gishingiye ku mbaraga za muntu, ahubwo ni umuhamya w'icyo Kristo yakoze agasoza. Abakristo benshi uzasanga barwana no kuba qualified ngo bahabwe ibyo Kristo ubwiwe yabaqualifyinze kubabo. Uzasanga barwana no kuba abakiranutsi kandi Kristo yatugize abakiranutsi. Uzasanga barwana no kuba abera kandi Kristo yatugize abera. Uzasanga barwana no kuba bakwiriye kandi Kristo yatugize abakwiriye. Uzasanga barwana no kuba no kwemerwa kandi muri Kristo twaremewe. Icyasabwaga cyose mu murimo Kristo yakoze yaragikoze kugira ngo tubashe kwakira iki? Twakira umwuka wera. Ntabwo umwuka wera tuwakira nk'aba achievers, ntabwo ari igikorwa cy'udashyikirwa
ngo haba abantu badasanzwe bakira umwuka wera, ibi bizaca akajagari k'amadini, cyane cyane ahantu uzasanga muri charismatic movement na Pentecostal movement, uzasanga za classe runaka, classe z'abantu runaka, kugeza ku rwego hari abantu uzasanga ngo ari abagenerali, nuko ishana kugura pe abagenerali, ku buryo umuntu mubona ukibaza urwego ahagazeho bikakuyobera. Ni abagenerali ngo mu by'umwuka wera, ku buryo umwuka wera bafite ari ikidasanzwe, ndetse bikaba na ngombwa ko abantu bagomba kujya mu mutaka w'uwo mwuka wera, ibintu bigakomera. Ariko ibi bintu please nzabivuga ejo, ntabwo mbivuga uyu munsi wa none. Ni ibintu byagiye byubakwa bishingiye ku mico y'ubupfumu yokamya Afurika, iyo nayo itagenda yivanga mu bintu by'ubukristo. Ubukristo burivanga. Kera, reka mavuga gatoya, kera mu mihango abantu bekera bakoraga, wasangaga nimba ari umuntu mu muryango waraguzaga, iyo yagapfa yaberezaga umuntu runaka. Iyo ari umuntu wakoraga umurimo runaka wo kuvura, yaberezaga abandi bantu runaka. Iyo yewe reka n'iki nivuge, hari umuntu wambabaje byanteye guhita mbabarira abantu b'abarozi, yari umwana ntabwo muvugiye aha ngaha, yarambabaje ngo yavuze atazi ko nyina roga. Nyina noneho umunsi umwe agiye gupfa aramuhamagara ati, wa mwana wanjye we uzansigare ku mwuga wanjye, ko yabona agahinga rero akunda guhinga. Ati yewe, agira ngo ni umwuga wo guhinga amuraze, kumbi amuraza umwuga wo kuroga. Byarangiye atangiye kuroga, atangiye no kuroga hera ku mugabo wiwe. Ibi nabyo ni ibintu abantu bagendaga bereza abandi bantu. Rero muri charismatic movement na za Pentecostal movement habaye ibintu bimeze nk'ubwishongozi n'ubwirasi, yuko ngo ari abantu b'abasipiritual father bagomba gutransmitanga imyuka. Hakaba ari umuntu w'intoranywa mu itorero ugomba kuzasigara mu cyo muntu, ugomba kuzasigarana ngo umwitero, amavuta n'ibici byose. Please, all those things bimeze nk'amajike bidashingiye kuri no Kristo yakoze, birobana ku butoni. Hari abantu babikwiriye n'abantu batabikwiriye, ntabwo bituruka mu butumwa bwiza. Ni ibihimbano by'abantu bo bahimbye ubwabyo bakabizana mu Kristo, bigateza akaviyo. Ariko uyu munsi wa none turi gukosora ibintu byose byagiye biba akaduruvayo, cyane cyane dushingiye ku mwuka wera. Now yewe iminotanaje, reka dusenga Imana. Uyu munsi wa none umwuka wera twakiriye ushingiye ku Kristo yakoze, ntabwo tuzongera, ntituzigisha gusaba umwuka wera, ntabwo tuzigisha kuretsinga ikirere cy'umwuka wera, ntabwo tuzabwira ndumva je ntari abantu bazajya kugura amavuta cyangwa se kumva ko ari ikintu runaka. Oya, tuzigisha Kristo, tuzabwiriza ubutumwa bwiza, tuzakora ku buryo understanding, kandi tuzankaraja faith as response y'ubutumwa bwiza. Icyo nicyo uyu munsi nifuje kuba twaganiraho, kugira ngo ejo nzakomeza nkomeza kugira ngo njye no kugira ku mpano z'umwuka wera. Ariko nawe nenatanye ngo any doctrine yabasha ku inyigisho yose cyangwa teology y'obokamana yakubakwa mu buryo bw'umwuka wera idashingiye ku Kristo yakoze, yateza confusion nk'izo twagiye tubona, yateza difference nk'izo twagiye tubona, yateza ubusumbane ngo twagiye tubona. Uyu munsi ubusumbane twavuga ntabwo ntibwanitwa n'ubusumbane. Pawulo ajya kubana imyaka 2 muri Efeso, bigaragara hari icyo yabarushaga, yari understanding. Ariko iyo basobanukiwe cyane, nawe usobanura bene so cyane, ntabwo bihinduka impamvu yo guhinduka generali kuri bo ngo twe twibone nk'abarugara. Twese turi abana b'Imana, umwuka w'Imana turimo n'umwe. Understanding niyo yatandukana, kandi yo nayo umwuka wera ni wikora. Imana ishimwe cyane. Murakoze, reka dushimire Imana umunota 2 yonyine kugira ngo subize microphone uje neza. Brandin, mwakoze, muri umugisha, tuzakomezanya. Imana ishimwe cyane. Father, ndagushimiye lebota nsiki ya bima ndozaya velezonke ya shisanki ya bini mandozaya hayasi leko ya mandoshaya venekotra si la bima ndoshaya lerezoke ya bini mandrevo sapini shayasini fenki lebo shaki ya bini mandosaya. Turagushimira tiwigeze ugenako tuzaba abantu birwanaho, tiwigeze ugena kuducungura ngo tugenda tuba abantu birwanaho. Waragenye bavuga ngo umunsi baza nimbara kubagira abakiranutsi bagahabwa umwuka musha, nzabashira mu mwuka wanje, hari uwo mwuka wera ari giye muri bo, nzagendera muri bo,
nzakorera muri bo, nzavugira muri bo, buri kintu cyose nzabayobora. Nushime mando sarabine kotaya rire bosaki ya bini. Ubwira abigishwa bawe waravuze ngo sinzabasiga nk'imfubyi. Wagaragazaga yuko uwo wacunguye utazamusiga mu mwora w'ibibazo ngo yongere ahangane no kwirwanaho, ahubwo uzatura muri we, uzakorera muri we. Ntabwo uyu munsi ugituye mu rusengero, ntabwo ugituye ku musozi runaka, ntabwo ugituye mu isanduku y'ibona y'ubwiza y'isezerano. Uyu munsi utuye muri jye, utuye muri bene data. Turashimira umurimo wakoze kugira ngo Mwuka Wera abashe gutura muri twe, ature mu bantu bose, abizera, abavutse ubwa kabiri bose, abemere kwakira inkuru nziza. Ni inkuru nziza, ni umunezero, ni iby'igiciro y'uko Umwuka Wera atakiri kuri runaka, atakiri kuri Dawidi ngo ejo ajye kuri Mose, yongera ajye kuri runaka. Umwuka Wera ari muri twese. Malezo nketashia rerezoke ya bini. Ubwiza bwawe bwavuye kuri wowe buza kuri twe, buva kuri wowe buza kuri twe. Ubuzima bwawe wabushize muri twebwe. Nushimwe mande saya bini mando saya rerezoke tayashini vonte saya bini. Reka tukomeze gusobanukirwa ibyabo turibo muri wowe, kandi dusobanukirwe Mwuka Wera muri twebwe. Bizadutera gushira amanga no kumenya no gusobanukirwa. Nushimwe mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen, amen, amen. Muri umugisha ndabashimiye cyane. Na hejo. Amen. Murakoze cyane. Amen, amen. Papa Frederick Rumugisha cyane, urakoze kutwibutsa n'ukuri umurimo Kristo yakoze, ikimenyetso cyawo kari Umwuka Wera. Turashima Imana nk'abana b'Imana ko natwe icyo kimenyetso twagihawe kitumenyesha ko twacunguwe. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Hanyuma abantu bifuza gushima Imana cyangwa baba bafite testimonies bashaka gutambutsa, bashyiraho ibiganza byabo tukabaha umwanya bagashima Imana. Gusa njyewe ndashima Imana ko n'ukuri ari data mwiza. Yego, ndashima Imana ko uko bucya n'uko bwira ngenda ndushaho gusobanukirwa ubutunzi bw'ubwiza bwayo. Ndashima Imana ko ngenda ndushaho kumenya umurimo Kristo yakoze, ni ukuri by'agaciro. Ndashima Imana ko ijoro ryatambutse ntabwo ni ukuri ryangendekeye neza. Hari n'umuntu wigeze kumbaza kubera status ninashizeho rwose ko numvaga rwose byanze, ariko ndashima Imana ko numvaga mfite agahinda kenshi cyane, numva mbabaye, ariko ndashima Imana ko nongeye kwibuka urukundo Kristo yankunze ko rusumba cyane kure urupfu. Imana ishimwe. Ndashima Imana ko inkunda ni ukuri, ndashima Imana ko inezeza, ndashima Imana ko inkomeza kandi nkakomera ni ukuri. Yego, kandi ndashima Imana ko yashyize urukundo mu bantu bayo bakarutugaragariza. Hanyuma Rebeka nawe washyiraho microphone yawe ugashima Imana. Amen, amen, amen. Amen. Ndashima Imana cyane kubwo ijambo ry'Imana tumaze kumva. Papa Frederick, Imana iguhe umugisha rwose, waduhereza gihe. Ijambo ry'Imana yasomye ntago ari ubwa mbere umuntu aba aryumvishije, ariko ryongeye kuba rishyashya kandi rigira imbaraga muri njyewe. Imana iguhe umugisha. Ngiye kuvuga ku bintu bibiri byonyine. Hari ahantu yasomye mu Byahishuwe 5:9 mu 9-10. Yawusomye anawusobanuraho, nahise ntekereza njyewe muri njyewe igitabo cy'Ibyahishuwe. Nahoze ntekereza ko ari ibintu bizabaho kera, ibintu biteye ubwoba. Twasomaga tukagira ubwoba, ugasoma umurongo amarira agahita yijenga mu maso ugisoma gusa, kandi ntabwo ari ibintu byiremye mu mitwe yacu, ahubwo ni ibintu twari twarasobanuriwe, bigatuma n'ibyo turi gusoma tutabibona uko biri. Yasomye uno murongo nibaza se narasomaga narasimbukaga
nabaga mumirije numva mibyibajijeho ibintu byinshi, ariko ndashima Imana ryongeye kuba nyine kamvuge ngo rigari cyari shyashya muri njyewe. Ikindi ko hari umurongo yavuze nanone uvuga ngo birarangiye, ndumva ari muri Yohana, sinibuka ngo nibice n'umurongo ya gusa n'umurongo yavuze ngo Yesu avuga ngo birarangiye. Iri jambo najyaga ndyumva nkumva ni ijambo ribabaje. Urabona nka kwa kundi iyo umuntu wenda yitabye Imana hari ukuntu agamaza avuga ati byarangiye. Najyaga ndijyana mu cyiciro nk'icyo ngicyo nyine. Muri make Yesu yavuga ngo birarangiye, ugahita wumva ni ijambo ribabaje nyine, ni nkaho we ari kudekarara nyine ko apfuye, ko ubuzima bwe burangiye. So najyaga ndisoma narigeraho umva agahinda kakaza ari kenshi. Abantu baririmba indirimbo bagera kuri iryo jambo bavuga ngo rirarangiye, nabo bakarivuga baritsindagira, umubabaro ukaba umubabaro. Twareba filimi none habivuga tukarira amarira akuzura ahantu hose. Ariko iri jambo ryongeye kuba rigari kuko ni ijambo ritababaje, ahubwo ni nko kwa announcinga intsinzi yacu, ni nko gutangaza ni nko gutangaza intsinzi. Ubu ngubu iri jambo ni ukuribona noneho ahubwo tugaserebura tukongera guserebura ubuzima bushya twabonye ubwo Yesu yavugaga iri jambo, intsinzi yabonetse kuri twebwe ubwo Yesu yavugaga iri jambo. So nari ndi gushima Imana kubw'ijambo ry'Imana n'izo uno munsi